ibitunguru, garlic, muri ya mafuta yacu, muri ya mafuta yacu ya pilau. Kubera ko nta nyama dufite, turaza guteka gutyo ubuzira inyama. Ariko yose ni pilau. Icy'ingenzi ni uko iba pilau. Inyama kubera ko zitabonetse uyu munsi, next time tuzashyiramo nazo. Ni tungurusumu twashyizemo. Ubu birahiye. Tugiye gushyiramo pilau masala. Pilau masala murayibona, dore ngiyi hano. Iyi ni pilau masala. Niyo igomba kudomina kubera ko izina n'ubundi yiswe ngo ni pilau. Kuko niyo tugiye guteka. Igomba kudomina kurusha ibindi byose. Tuvugira ko yahumuye. Iyi ni black pepper. Ni urusenda urunguru. Simbambili. Curry powder. Kubera ko ibikarishye ushyiramo nkeya. Turaza gushyiramo na sauce tomate. Sauce tomate murayibona. Tomate paste. Cyangwa sauce tomate mu gifaransa. Je pense que comme il fait dans une sauce tomate. Next sauce yacu isa neza. Umwete wacu tugiye gushyiramo turmeric, kandi turmeric imaze uko yiganza. Turashyiramo gake. Hano ko turagira ko turakora ibipimo bya kota. Ni ukuvuga ngo turateka kota cyangwa se sinzi uko kota mu kinyamirenge bayita. Encore une différence. Bien sûr. Tu as chamé robo. Et voilà, tu as chamé ma mazi. Quand on a commis le monde, tu as commis le biche. Na mara ko bitora no gushyiramo umuceri. Hano mu irobo rimwe turashyiramo ibikombe bibiri. Tamas. Yo mbona isosi yacu rero ya musango samazi yacu yabize harimo na za birungo byose bya pilau. Ubu rero tugiye gushyiramo umuceri. Umuceri wacu twawogeje umeze neza. Ikindi rero izi kwezi impamvu tutashyizemo inyama ni uko abantu bagiye kurya n'abantu vegetarian. Ni abantu barya imboga ntabwo barya inyama. So niyo mpamvu twabikoze gutyo. Ubu rero tugiye gushyiramo umuceri wacu. Ni byiza kumenya gupima urugero kugira ngo utaje guteka ibintu bikagufana. Cyo ngewe wicara ukoroga kugeza amazi akamye. Nuko niko babikoramo. Ubundi pilau yitetse cyangwa umuceri nza numva hari abantu bazaba ngo yikojemo nk'umwoko cyangwa ikimamiyo ngo uzushirire kiriya ni ikinyoma ntaba byanditse ubundi urawukora kugeza amazi arengewe cyangwa umuceri umva utangiye gusha umuceri wawe tugomba kukoroga ariko iri mubisi ugomba kukoroga rwose nuko